isi y'abana, isi y'abana, isi y'abana, isi y'abana, isi y'abana. Muraho neza abantu mwese mukurikira isi y'abana, aho muri hirya no hino ku isi. Amahoro y'Imana abane namwe. Nizere ko mumeze neza, n'abatameze neza mwihangane, nk'ibisanzwe ni karindi. Bana inshuti zanjye, ibiruhuko byagenze gute? Nizere ko byagenze neza. Mwabonye umwanya wo gufasha ababyeyi imirimo, murakina, mubabaza n'ibibazo muba mufite. Uyu munsi ngiye kubasangiza bimwe mu bihe nagiriye mu kiruhuko. Nagiye kwa sogokuru, turakina, aramanura, nyina n'imikino myinshi itandukanye n'inshuti zanjye. Reka rero dukurikire video. Sogokuru, duterane ibisakuzo. Dusakuze? Sakwe sakwe. Soma. Itwende ryanjye ribaye kure mba nkukoreyemo. Cyenda. Ukwezi. Sakwe sakwe. Soma. Karatemba shyashya. Kuno mugiye kunyica? Cyenda. Amazi kiteke. Kananye mbishyure rero. Urabyemera? Sakwe sakwe. Soma. Cyasamye kitaryana. Umuryango. Umuryango wose. Sakwe sakwe. Soma. Iyi nzira yasiba twahwera. Kijyane. Ni inzira igana mu kigega aho bahunika imyaka. Haramutse hasibye rero abantu bapfa bagashira. Sakwe sakwe. Soma. Ngiki. Ngo n'umukecuru wabuze inkono y'itabi. Nongere? Yego. Sakwe sakwe. Soma. Mama nzapfa nzakira. Akanyoni karitse ku nzira. Sakwe sakwe. Soma. Hakurya hariya mu gihugu. Ibizu bitabamo abantu. Ngaho nawe usakuza. Sakwe sakwe. Soma. Kundeba ndaguha. Cyane. Inzu irimo imyenge. Imyenge y'inzu. Imyenge y'inzu. Sakwe sakwe. Soma. Shaka ikindi ntacyo. Igisakuze? Igisakuze kiravuba ahangaha ariko noneho kitari icya kera cyane. Nagutera icy'abakire babona bakabika, abakene babona bakajugunya. Amafaranga. Reka. Amafaranga se barajugunya? Ngiki. Ni ikimwira do. Umukire agiye gutya n'umuswara agashyira mu mufuka. Nawe ukajya hariya ubukene ngo bakabijugunya. Sakwe sakwe. Isyo na nyoko bapfuye iki? Siko akazi ko mu rurimi. Sakwe sakwe. Soma. Nagutera icyo utazi utabonye. Si ubuto bwa so na nyoko. Ubuto cyangwa ubukumi bwa so na nyoko, ubuto bwa so na nyoko ni byose ni kimwe. Sakwe sakwe. Soma. Kudata neze ruhara. Naso akamera urundi. Ubwo inzoga izajya igwamo n'indi uzayikorera. Kera baturaga ibwami y'igihaza. N'igihaza. Igihaza se hari umusatsi kigira, hari iki? Hari ubura kigira? Ubu ni rwo ruhoraho. None nk'ubwo kabiri. Karame. Uri kwa sogokuru? Iyo ugezeyo
barakugaburira ukarya, yaba nta mazi ahari ukajya kuyavoma. Ubundi nagera ku mugezi hoya ubwo ukareba n'ibindi wakora, niba kugira gute ikindi wakora ugeze kwa sogokuru wawe, ukajya kubatashyiriza udukwe. yego rwose, ukajya ukabakuburira cyane, ukanoza n'amasahani. ese si ibyo wa mugani? ubwo ukaba wasuye umubyeyi, ababyeyi bawe ba sogokuru nabo bakakubwira, bakakwigisha uko umwana nyine wa kera, umwana wa kera ariko nawe ubu ni uko. ubundi umwana arangwa kuva kera, natwe tukiri batoya cyane, n'ikinyabupfura. nubwo arangwa ikinyabupfura kirimo ibintu byinshi. ikinyabupfura harimo kubaha, ukubaha abakuru, ukubaha abo mungana, ukubaha n'abo uruta. kuko ibyubahiro byose si bimwe, abo mungana murakina ariko mugakina ku buryo aho harimo ikinyabupfura niko kubahana. abatoya ukabakosora, gukosora ni ukubona umwana ari mu ikosa, umwana muto agiye kunyanyagiza imyanda ukamubuza. ubwo burya umuhaye isomo. kuva kera rero ibyo byose byabagaho, na n'ubu murabikora. ku ishuri ubona umwana agiye arangaye ukamubwira uti kuri ahangara kandi turi mu masomo. ubwo ikinyabupfura kirimo ibyo byose. ikinyabupfura kirimo, twavuze ko birimo abatoya, abakuru n'urungano. ikinyabupfura kirimo mu mvugo, uyara amagambo atavuga, waravuga nyine ukumva arasebeje. ikinyabupfura kibamo kudatukana, kuko burya igitutsi ni ijambo nyine ritakagombye kuvugwa. ikinyabupfura kirimo no kugira isuku, nabyo biri mu kinyabupfura. ubwo wiga mu mwaka kagari, mu wa gatandatu. si ko wagiye cyane. ubundi ikinyabupfura kirimo ikintu bita mu gifaransa, mwiga igifaransa, icyo bita disipurine. disipurine ni ukubahiriza itegeko, kuko kubahiriza itegeko harimo ibyo byose maze kukubwira. niba bakubwiye ngo gana, bakubwiye kandi icyo ugiye kuhakora, witindaganya, genda uhagereye, ugikoreye mu minota baguhaye ugarutse. kandi no ku ishuri ni uko bababwira, na kera ni uko byaruko rero. kera amashuri ataraza, umwana muto yarabyirukaga, uwo mukobwa nkawe, kubaho uduseke urabizi, uruhindu uraruzi, intami urazizi, ingori urazizi, ariko ikibo urakizi. ikibo nicyo rero kiboshywe, babohesha twa tuntu babohesha n'udukira n'ubushye ikibo. n'imbarasasi ni iki? ni urudodo rw'umufuka. kera rero baboheshaga ibintu byabaga mu mufunzo. umufunzo urabuzi se? igikangaga urakizi? ubundi umufunzo wameraga nk'aho hantu h'ibikangaga, ariko hagenewe mu gishanga kinini kikamiramo, icyo gikangaga kikabyara umwumba uzamuka, hakaba uzavamo umufunzo. igishwa cyawo bakagikuraho, bakagitunganya neza, bakacyanika kikuma, kikaba ibyo babohesha. ubu rero abakobwa kera amashuri ataraza, bamaraga gukora iyo mirimo wambwiye, gukubura, kurya gute, bagafata uruhindu n'intami ziva muri wa mufunzo, udutamini uzishingiye,
ubundi namye ni wa mufunzo basaturagamo utuntu duto twenda kumera nk'ishinge ariko tureture nyine akaba ari two bita inkono. Ikindi gishishwa cy'umufunzo bagikuyemo icyo bita urugori akarwo bohesha za ndabyo bakaboha uduseke utwibo iki. Ubundi abantu ba kera abenshi cyane barabatunze ukamenya uruhimbi uzi icyo ari cyo uruhimbi. oya Kera uruhimbi none ariya meza bubakaga mu cyondo ikintu kizamutse cyane cyane ariya meza hejuru bagashyiraho utubingo bagakururira neza ku buryo baterekagaho ibintu uburyo ari nk'ameza nabyo. Iyo ahantu mu rusika insika uzi icyo ari cyo ibyumba by'amazu ya kera babikoreshaga ibintu bita insika. Ubwo abakobwa rero nibo nyiriho bagakamisha amata kera ntibagemuraga bakateka hahandi nk'uko nkweretse ko ari nk'ariya meza ariko bikozwe mu cyondo hejuru bagakurungira neza bikabona narane bagaterekaho amata. Inkongoro uzi icyo ari cyo? oya Inkongoro ni ibyansi urabizi nizo nkongoro. Ubwo rero muri ibyo byansi mu nkongoro niho bashyiraga amata. Sinakuye ko abakobwa ba kera icyo gihe nta mashuri babahaga n'imitemeri bapfunikiza amata nk'uko habaho umutemeri bapfunikiza ikibo. Ubwo babaga udutemeri dutoya bagapfunikiza amata ku ruhimbi hariya burya aba ari inshyushyu iyo yaraye aba umubanje hejuru hirya hakaba ikivuguto. Ubwo rero bagafata umutozo urawuzi. Umutozo ni akantu k'agati babaza neza kava n'ubundi ariko kera kavaga mu giti cyitwa umutozo kandi ibyo biti biriho bakajyamo kuvuga nuzamo umutozo ku ruhande rumwe kugira ngo iyo mata yatangiye kuba ikivuguto aba yatangiye kuzanamo utuntu dusa naho byabaye amavuta. Kuvuga rero bagira ngo amavuta anoge cyane noneho bakasuka mu cyo bayanyweragamo. Ubwo bashobora kunywesha iyo nkongoro bayavuze nyine cyangwa aho abazungu baze bakazana ibikopo bagasukamo gutyo. Ubwo rero umukobwa mu rugo iyo mirimo yariye ntabwo ari umuhungu cyangwa umugabo wavugaga amata. Iyo mirimo yose yari iy'abakobwa. Kuboha uduseke cyangwa ibiseke, kuboha ibirago cyangwa imisambi, guteka amata ku ruhimbi, nakubwira uruhimbi ko ari nk'ameza ari hariya mu nguni, kubuganiza amata ni ukuyasuka mu cyansi nyine bagatereka hariya, bajya kuyanywa bakabanza kuyavuruga n'umutozo hanyuma bakayatanga bakanywa. Urumva imirimo ya kera wajya no kwa sogokuru wawe ukahasanga inka icyo gihe cya kera warabikoraga nyine. Umuhungu we rero nakubwiye ko nta mashuri yari ariho. Za nka yajyaga kwahira ubwatsi bw'izo nyana ziri mu kiraro cyabugenewe. Inyana zabaga mu kiraro cyazo ni akazu ni ikiraro cy'inyana nyine uko cyitwaga nyine. Inka kera zo nta biraro zabagamo zaryamaga hanze hariya. Abahungu bakajya kwahira ubwatsi bw'inyana kuko inka kera zagendaga kurisha ku musozi. Bava kwahira
bakabura zamba, umwe muri bo akabura inka zikajya mu rwuri zikarisha. Urwuri uzi icyo ari cyo? Urwuri yego ko nyine iyo inka zigiye mu byatsi hanze ku musozi aho zirisha, yenda muri ifamu. Uri ifamu ni urwuri. Ifamu urayizi ariko ifamu ni urwuri, ni rwo rwuri. namwe mufite isambu ngari mukagenda n'inka zanyu zikajya zisohoka hanze, ubwo bavuga ko zagiye mu rwuri kurisha. Igihe cyagera zikabyagira. Kubyagira no kujya gute? Ziruhuka, zarishije, zimaze guhaga, zirarushye mbega, zikabyagira nyine. Ubwo zimwe zikaryama ku musozi yongeye, ariko ntabwo ari mu rugo hano. Noneho byaba ari uwo munsi ari ngombwa akazijyana kunywa amazi habugenewe ku kibumbiro cyazo. Ikibumbiro urakizi? Yego, rero bajyaga gushyiramo amazi muri icyo kinogo bacukuye, bagafata itaka ryiza n'itaka ry'inombe riryohera, ririmo umunyu cyangwa ry'ingugu, bagakurungira cya kibumbiro. Gukurungira ni ugusigiririza kugira ngo amazi najyamo inka ziza kunywa zikumva harimo akantu gahumura k'umunyu kugira ngo zibe zihage zishira inyota. Ubwo rero kujya kubishyiramo no kubonezamo amazi muri cya kibumbiro babyitaga gushokera. Gushokera iki? Inka kujya kuzitegurira aho ziza gufatira amazi, kunywa amazi. Ubwo babyitaga kujya gushokera. Bamara kuzuza ikibumbiro amazi bayitunganyije neza, hanyuma bakajyana y'inka zikanywa amazi. Kujyana y'inka babyitaga iki? Gushora. Inka zigashoka nyine, umushumba akazishora aho ngaho. Zamara kunywa zigarutse babyitaga iki? Ngo inka zigize gute? Zirakutse. Zagiye kunywa bazishoye, none zikutse zigaruka kurisha. Hari n'igisakuzo rero kibamo aho ngaho, kigaruka ku tuntu nakubwiye. Barasakuzaga ngo zikutse zera imbari. Imbari ni iki? Biriya binana by'inka imbari, inzara z'inka, imbari. Zikutse zera imbari. Ubwo ni iki? Wakisha wa mufunzo nakubwiye, mu gikangaga cyawo kuranduramo ako gapande ko hasi kari mu butaka, mu gikangaga hasi kaza ari umweru. None basakuza ngo zikutse zera ari umweru. Iyo urane wa mufunzo, ubwo niko bica igisakuzo ngo zikutse zera imbari mu mufunzo, kuko nyine bawurandiye icyo gipande cyo hasi akaba ari umweru. N'inka zashotse zikanegera mu isayo, ziba zabyiniye nyine zavamo, ubwo babigenekereje gutyo, zikagaruka mu rwuri zikarisha. Igihe cyagera umugoroba ukubye, umushumba akazicyura. Hari umukobwa wamusemo, ni abahungu. Iby'abakobwa nabikubwiye. Ubundi rero kera abazi kuririmba ntabwo burya inka zizi ubwenge. Umushumba wazo yazirimbiraga indirimbo zigenewe inka, nazo zigatega amatwi kandi zikagenda zimwumva neza, zikanezererwa, zikaza kugera mu rugo umushumba akiziririmbira. Hakaba inka yamenyereye kugenda imbere y'izindi, ubwo zabonaga iyo nka yari iri imbere mu nzira zitaha, izindi zikayikurikira. Yaba itarajya
mu nzira ngo igende zose zikagongera gukomeza zigahama aho ngaho, ariko yaba igiye imbere zikayikurikira ku murongo paka mu rugo. Inka ntabwo zagendaga zibyigana gutya gutya ku munsi utari neza, urumva ko nazo zari zifite disipurine nakubwiye. Ngo zagera mu rugo zasangaga bacana umuriro ugenewe izo nka, aho bawucanaga mu mbuga warwo hariya, kuko intabwo zazaga ku gipande cyo hepfo, bahitaga igicaniro. ubwo icyo gicaniro cyari kugira ngo umwotsi uvamo wirukane udusimba, umubu, umusazi mu nka aho ngaho, zikaryama zumva zinezerewe kuko nta dusimba zisanzwe mu rugo twazirya, nk'ayo masazi, imibu n'iki byose. No mu gitondo bikabuka bagacanira aho bashyiraga, aho bacana hitwaga igicaniro, kandi igicaniro cyahoragaho. Hari n'akandi kantu kera kakorwaga, inka bakayifata gutya, umutsi wa hano ku nka bakawurasa ukava amaraso. Ayo maraso, kuva amaraso kwabo baba babitaga gukama, ukava amaraso bagatega ikintu, uwashakaga ayo maraso nyine bakongera uburyo baba bawureze, bakongera bakawurekura neza, ukongera kwifunga amaraso ntakomeze kuba. Ya maraso rero barayatekaga mu rukoma muri cya gicaniro, niho bokerezaga ya maraso, ikivamo kikitwa ikiremve. Ikiremve cyari amaraso basutse ku rukoma muri cya gicaniro, bacanye ariko harimo umuriro, noneho bafite uburyo bayikoraga, bagasukamo amaraso bakuye muri ya nka no hejuru, bakongera amaraso akagenda kubera wa muriro urimo, akaza kuba ikintu kifatanye nyine, wamanyura kikitwa ikiremve kikaribwa. Barasabye bagira ngo babone ibyo biryo nyine, ayo maraso, icyo kiremve. Kera byabagaho. Abahizi uriya uramuzi, yarazi kubikora, kurasa inka umunsi, ntabwo ari buri wese ngo wabikora. Ubwo rero urumva ko inka bayiryaga ku buryo bwinshi, bakanywa amata yayo, bakanywa amaraso yayo. Amaraso batashyizemo mu gicaniro ngo bayabyaze ikiremve, bashyiraga mu kintu yenda nk'akabindi gatoya cyane kabugenewe, bafite uburyo batunganyaga neza ku buryo atabura, atamera nabi, bahitaga amatezano. Ugeze urumva amatezano, kera n'ibyo byose byabagaho. Amatezano rero bayakoreshaga iki? Batekaga ibishyimbo, iki, bagafata ya maraso basutse muri ka kabindi, bagasuka mu biryo, bagateka bakarya. Inka bayiryaga ikiremve, amatezano, bayinywaga amata, bayiryaga inyama, byinshi, n'urugo barabyaga. Urumva kera rero abo babikoraga, amashuri ntiyari yakaje, n'abo baganga b'inka ntabariho cyane. N'ubundi izo nka bazirasaga bagira ngo bazigabanye amaraso, bumvaga ko amaraso abaye menshi cyane hari ubwo zagira indwara runaka, bakayigabanya amaraso, kandi bagaprofita bakarya ayo maraso nyine.
kera rero kera hari ibintu byinshi bakoraga abantu ba kera ubwo ntituvuze ku bworozi bamwe dutanye mu bworozi numvise ko inka bazicaniraga aho bazicaniye hakaba hitwa ku gicaniro noneho zagiye kunywera ntabyo nakubwira hitwaga kwibuga aho zagiye kunywera muri cya kibumbiro kwibuga komeza n'utundi numvise ko inka zajyaga kunywa amazi kujyayo kwazo bakazita gushokera bajyaga gutegura amazi ziza kunywa n'ibyo gushokera noneho kujya kunywa ni ugushoka zajyaga gushoka zarashoka yego numvise ko abakobwa babohaga ibyibo bakaboha imisambi bakaboha n'ibirago imirimo yo mu rugo yose akaba aribo yarebaga naho ku nka abahungu akaba aribo imirimo yo ku nka yarebaga yego none se ahantu baterekaga amata ntabwo ko yitwaga inka zigahumuza kumara gukama inka babyita guhumuza zihumuje ayo mata ko inshuro nyinshi yabaga ari menshi bayashyiraga baterekaga bayaterekaga ku kantu kameze nk'ameza kitwa ngiki ku ruhimbi aho hitwaga ku ruhimbi kurangiza gukama ni uguhumuza barahumuzaga amata bakayazana bakayatereka ku ruhimbi urabifashe wanyuza bivuga uzavuga uti yagiye kwa sogokuru yambwita muto kera ukazagaruka ukabwira utundi hari itungo gusa byose twavuga tukabimara ari ikigega noneho ubu twariho ntabwo ari kiriya kirimo ibishyimbo n'iki ikigega cy'ubwenge ni hehe ni mu mutwe niyo mu inzira iganisha ku bwenge yisibye umuntu nta bwenge yagira ubwo abazaza kera cyane bazajya basakuza bavuga ngo ikigega cy'umuntu ni mu mutwe twebwe twavugaga ikigega nyine iyo nzira iganamo isibye nta myaka yaba irimo abantu bakicwa n'inzara bagapfa mu mutwe niho ikigega cyacu umuyoboro uganamo usibye ni ukuvuga ngo waba ubuze bakwigisha nyine byaba birangiye siko biri nuko ushimye yuko wakurikiye neza twaganiye neza agiye unsubiza ibyo uzi iyo utazi ubwo bivuze ko wabifashe nugera mu rugo ariko biraterana ko ndetse umusakuze ariko mu kinyabupfura umunyeshuri mwiza ashaka irakaze sogoka yego shaka aya mafaranga nugera aho bacuruza ibidufu ugura ikidufu ugenda urya irakaze mu gisirikare Tanzania be ibaze n'ababwira ijambo kwiyorosa umwana wawe Mariya uko yagiye turakomereza uko yagiye agahura n'igiti kikamwica umutima
agashati n'agatego ngo va. Mwiriwe. Mwiriwe. Ibisanzwe. Biraryoha. Kurusha umunyu. N'isukari. N'isukari. Sheri, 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 sheri. Ndashaka yuko umpayishimwe tugakona. Aho baramanika sheri sheri. Turatangira sheri sheri. Baramanika sheri sheri. Sheri sheri sheri. Ndashaka yuko wampaye neza tugakomana amashyi. Tugakomana amashyi genda. Tukazunguza umutwe tugakaraga ibuno maze tugashira. Mwiriwe. Cyangwa mwiriwe ne. Mwiriwe. Nasuka. Nuravuga. Namuhora. Nawe. Na pasoro. Ugana karaje ki? Izabaza. 1 2 3 Kagatabo naguze ku isoko, 100 ku 100 karimo kwicuma. Karimo naja. Karimo kwicuma. Karimo kwicuma gatatu. Karimo kwicuma kane. Karimo kwicuma gatanu. Karimo kwicuma gatandatu. Karimo kwicuma karimo kwicuma umunani. Karimo kwicuma icyenda. Karimo kwicuma icumi. Sheri sheri sheri, ndashaka yuko umpa ineza tugakomana amashyi tukazunguza umutwe tugakaraga ibuno. Twegere ahubwo. Samusoni, Samusoni, nzagenda nambaye igihe imbere kari. Nzagenda nambaye tuzi umugore wa Samusoni z'umutuku. Ngaho tubare. Wani Samuso. Wivanga kabiri. Samuso. Gatatu. Samuso. Gatatu. Samuso. Kane. Samuso. Gatanu. Samuso. Gatandatu. Samuso. Karindwi. Samuso. Umunani. Samuso. Icyenda. Samuso. Icumi. Tugiye gukina umukino witwa iyamba. Ukuntu bawukina, bafata umugozi cyangwa ikiziriko bakawukoramo uruziga, hakajyamo abantu babiri bakawukwega, undi umwe akajyamo agasimbuka akajya avuga ngo iyamba, isiriko, isaka. Isaka yagera akahita avuga isakorose agataha, bakamushyirira mu ntege akongera akaririmba gutyo. Bashyira mu kaguru kamwe bakaba ari byo bita kaguru moja. Barangiza bagakina utuguru moja bashaka, bagashyiraho umubare bashaka. Iyo urangije kaguru moja uhita ukajya utera amaguru imbere, warangiza ukajyana none mu ntege ukashyira mu ntege, ubikora gutyo warangiza ukajya utera amaguru inyuma, aricyo bita ikinyuma.
warangiza ugakina usimbuka gihute. Nabwo wava akaguru moja ukazajya usimbuka mu kagozi kamwe, ari byo bita kubara umugozi. Warangiza ugafata ugutwi kumwe, akaba ari byo bitwa gutwi kumwe. Warangiza ugafata amatwi abiri, akaba ari byo bita dutwi tubiri. Barangiza baravuye kaguru moja bakajya kajisho, akaba ari byo bita kajisho kamwe. Barangiza bakasinzira amaso yose, bakaba ari byo bita maso abiri. Barangiza akaguru moja bakajya muri gafi, bakajya mu ntege. Barangiza bakajya akaguru moja, barangiza bakaba baratsinze. Ako wikirwarisha ibintu dore aragikoresheje ukanga kubabarira uravamo nibi uzi imirimo bakora, barateka bakakaranga, bari bari kuvuga ngo twatekera Hari mu ntege nkuru. Gafite ubukwe. Vamos. Warakandagiye we, warakandagiye. Wari kugeze hose. Mfite tuntu.
Ufite tungahe? Vamos. Koga n'ugiye kudukurura Vamos, quais são? 아무다 둘이요. Vamos arrancando. Muito de não. Qual era a coisa, amor?
akagozi se reka Ihagarara. nabyo birimo Kari. Hai. Servis ya macam ini ayah. Ini dia mu. Kita ditanda. Ndakugara. Kan mfite dutara. Ada bit. Ya misteri saki. Yatabivuga ngo bagiye kwibana. Jam umukuba umugozi. Nta munsi ikibuno. Bari umugozi. Vamos! Escuta. Bigira nani byanda. Ndeho ngo bari makuye. Nyane nawo. Vamos. Si soka. Ya hehe, na ko sa ruta cha utapima. Waruri he batu kamwe munsi cy'umuntu. Vamos. Vamos. Ambaro. Nani dia lari apa? Jadi mau jaga tuh. Jadi kamu mau apa? Vamos. Mau naik. Apa yang kita oleh?
ureba hariya Karine we nawe utakarine ufite akantu iya mbere we noneho kutabara amazi ubona ko hari abatira nkabona bagaramye neza mu rugo Kamu. Kamu. Hajya ngende. namufashe se no mu gutwi nyoko inka nyoko nyoko Yambasani. Isako. tungahe tubiri we
yagitsinze. Byabaye. Kora wumve kudaguheza. Yagitsinze. Ndamuguriye ari gukina. Dore Jimmy mpawude wirebe. Barebe wayineza. Uhereye gusimbuka ukageza kuri gafi umwana wabitsinze ni Jeannette. Twamaganye ibiyobyabwenge, twamaganye n'ibishuko bitera abana b'abakobwa kugaragara. Twamaganye ibiyobyabwenge, twamaganye n'ibishuko bitera abana b'abakobwa kugaragara. Mu bahungu twamaganye ibiyobyabwenge, twamaganye n'ibishuko bitera abana b'abakobwa kugaragara. Yemwe bakobwa, yemwe bakobwa we, neza we, muraberewe. Yemwe bakobwa, yemwe bakobwa we, museruke neza we, muraberewe. Musa n'inyange, musa n'inyange we, museruke neza we, muraberewe. Tubanje kubasuhuza, turishema igihugu. Abana b'inyamabuye twaje kubataramira. Mwicare mukwe neza we, turabasuhuza. Mwishime munezerwe kubera ibirori Imana iduhaye. Mwishime munezerwe kubera ibirori Imana iduhaye. Nayineza yari yanze kwishima, abonye uwakunze maze arishima, araseka. Mwishime munezerwe kubera ibirori Imana iduhaye. Iwacu we, iwacu mu Rwanda, twubake ejo hazaza mu bana b'u Rwanda. Ngwinure abakobwa b'iwacu, ngwinure bazi kubyina neza, ngwinure nibabona mu rugo, ngwinure iwacu we. Turatashye musigaye amahoro, abo twari kumwe abahungu bari hano. Turatashye bavandimwe bacu, turatashye musi. Ikiganiro nagiranye na sogokuru mwakibonye gute? Ese imikino nakinanye n'inshuti zanjye iwanyu mujya muyikina? Niba mwabikunze munyandikire kuri comment. Bye bye, ndabakunda.